Ndagusuhuje kandi nkwifuriza amahoro y'Imana wowe dukurikiye muri uyu mwanya. Nitwa Joseph Munyampara. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kintu gikomeye ndetse akaba ari n'ikibazo abantu benshi bahura nacyo, bamwe ntibamenye uko babyitwaramo. Kirangiza, kirica, cyica ingeso, cyica imyitwarire, cyica ukuzwi ndetse kiragenda kigakora no kuri wowe w'imbere ku buryo benshi batamenya uko babyitwaramo. Reka rero ntangire mbaza ibi bibazo bibiri. Icyambere, waba warigeze ukora ikintu ugishakamo ibyishimo, wumva ko numara kugikora uri bube wishimye, ariko wamara kugikora ahubwo ukumva cyakwangisha, ukumva ahubwo umeze nabi? Cyangwa se waba warigeze ubwirwa ko hari inzira ushobora kunyura, hari ikintu ushobora gukora kikakuzanira ibyishimo, ahubwo wagikora ukumva ahubwo kiguteye umubabaro, kiguteye kwicira urubanza, kiguteye kumva umeze nabi? Uyu munsi rero ndagira mvuge kuri kimwe mu bintu bimeze bityo. Kiriho, kirangiza, tukinyuramo, turwana nacyo, kandi rimwe na rimwe ntituzi uburyo twakwigobotora imbaraga zacyo. Ndagira ngo tuvuge ku irari. Irari kenshi rikunze kwitiranwa no kwifuza. Yego bifitanye isano, ariko si bimwe. Irari ni ukwifuza kugoretse. Kwifuza, urugero, ushobora kubona inzu nziza ukumva urayifuje kuko ari nziza. Mu Cyongereza baravuga ngo you admire it. Ushobora no kubona imodoka nziza ukumva wifuje kuzayigira mu bihe biri imbere. You desire to have that car. Irari rero ni igihe kwa kwifuza kwagoretswe, cyangwa se kwabaye ukwifuza kubi. Kwifuza kubi rero gushobora kugutera kubona umuntu wavugaga ngo ni mwiza, ugatangira kubona wa muntu nk'igikoresho kigutera kwishima. Kwifuza ushobora kugutera kwibona wowe umuntu ufite agaciro, umuntu ufite icyubahiro, umuntu muzima waremwe mu ishusho y'Imana. Kwifuza bikwambura bwabo umuntu, bikakwambura ka gaciro, ahubwo bikakwereka ko wowe n'umubiri wawe bishobora guhinduka igikoresho wakoresha kugira ngo ushake ibyishimo. Irari rero ni uko kwifuza kwagoretswe. Tuvugishije ukuri, muri iyi si dutuyemo, irari riri ahantu hose. Imbyino ziri kuri TikTok zirimo irari. Kwamamaza kuri ku mateleviziyo n'amaradiyo byuzuye irari. Abakora imyambaro ya siporo, iyo bagiye kwamamaza n'iki bagaragaza? Ni umubiri w'umuntu. Iyo ugiye kuri social media, uburyo companies zikurura abantu zikoresha imibiri y'abantu. Abakobwa n'abadamu, iyo habayeho amapublicite yamamaza, niba ari umwenda, niba ari uw'imbere cyangwa uw'inyuma, niba ari amavuta, niba ari amasabune, n'iki bagaragaza? Kenshi hagaragazwa ubwambure. Irari ryakwiriye ahantu hose. Imbyino nyinshi ziriho ubu ngubu ni imbyino ziganisha ku irari, zikururira abantu ku irari. Ariko nanone ntiwarenganya abantu, kuko iyo wuzuye irari n'iki kindi se watanga? Kandi n'iyi si irabizi ko twese tugorwa n'icyo kintu cy'irari. Reka mbabwire akantu gatoya. Tukiri abana, ubundi byari bigoye ko ushobora kubona nk'umwenda w'imbere wa mushiki wawe, w'umuturanyi wawe, wa mama wawe n'ibindi nk'ibyo. Ariko uyu munsi ujya mu maguriro, amafoto aba ahari agaragaza ubwiza bwayo, agaragaza imiterere yayo, abareba amateleviziyo ku masocial media birahari, biruzuye. Nuvuga ngo ka gaciro twakuze twigishwa ko ntawe ureba ubwambure bwa mushiki we, ntawe ureba ubwambure bwa nyina, ntawe ureba ubwambure bw'igitsina gitandukanye n'icye, uyu munsi byavuyeho.
ku buryo rwose abahungu n'abakobwa no kwiyambura no guhindura imyenda mu cyumba kimwe ntago bigiteye isoni. Ibi rero ni ibintu byose bigaragaza ko irari riri ahantu hose, kandi ibikururira ku irari biri ahantu hose. Kurarikira ni icyaha. Kurarikira ni icyaha. Ndetse Yesu yaravuze muri Matayo, reka dusome igice cya 5:28. Yesu umva amagambo yavuze. Yaravuze ngo, njyeweho ndababwira yuko umuntu wese ureba umugore akamwifuza aba amaze gusambana nawe mu mutima we. Urumva, kwa kwifuza kuragoretse. Warebye umugore umurebana amaso yuzuye irari, kumwifuza. Ntumureba nk'umugore wo kuvuga gusa ngo ni umugore, yego bisanzwe, ahubwo wamurebye ibitekerezo bya biragorekwa, utangira kumubona nk'igikoresho, igikoresho gishobora kukuzanira ibyishimo. Hari ibintu byinshi rero irari rishoramo abantu gukora. Dushobora kuvuga irari ritera abantu kureba amafilme cyangwa se amashusho y'urukozasoni, aho uyareba ndetse waba utaranayareba ukumva umutima wawe uratera, ukumva ibitekerezo byawe byabuze amahoro, utarareba ya mashusho ukumva udashobora kugira icyo ukora. Icyo gihe rero irari riba ryarenze kuvuga gusa ngo ni icyaha, riba ryahindutse ububata. Uragenda noneho ukaba imbata ya cya kintu. Irari ritera abandi kwikinisha. Aho kwikinisha bishobora kuba igihe uri gutekereza kuri wa muntu warebye, ya mashusho warebye, ya filime warebye, ya mafoto warebye, ukumva urifuje. Noneho kwa kundi twavuze ngo irari ritera umuntu ufite agaciro n'icyubahiro ndetse waremwe mu ishusho y'Imana, kumva uhindutse igikoresho cyo kuzana ibyishimo. Noneho cyagiye umubiri wawe, kubera ryarari ryuzuye ibitekerezo, umubiri wawe ukaguhindukira nk'igikoresho cyo kumva wakwikinisha kugira ngo ushake ibyishimo. Abandi irari ribatera kuryamana n'abantu batarashakana, uwo mukundana. Abandi ribatera kumva ko babaho nk'umugabo n'umugore kandi bataranyuze mu nzira zikwiye. Abandi ribajyana mu biyobyabwenge, ukumva umuntu yabaye uw'ibiyobyabwenge, ukibwira ko ari uko wenda akunze alcohol, ariko ari irari ribimutera. Ririya jambo twasomye Yesu yavuze, ntago yarivuze kugira ngo adutere kumva tugize ipfunwe, ahubwo yarivuze kugira ngo tumenye ko ibibera mu bitekerezo byacu, ibibera mu mitima yacu bifite agaciro, kandi Imana irabireba. Ushobora kwambara neza ukagenda, ariko irari ryarakwangije. Nijoro iyo uri mu cyumba wenyine, iyo ufunguye iyo telefone nta wundi ukureba, ibyo ujya gukora nibikwambura ka gaciro, nibikwambura ya shusho y'ubumuntu, nibikwambura ndetse bikakuzanira ipfunwe, bikakuzanira ikimwaro, bikakuzanira guhora wicira urubanza. Hari irindi jambo mu gitabo cy'imigani igice cya 27:20 rivuga ngo, urupfu n'ikuzimu ntibihaga, n'amaso y'umuntu nayo nuko. Amaso y'umuntu ntahaga. Irari rihora ryifuza, kandi irari ntago rikuzanira ibyiza, ahubwo rikwambura ibyiza, rirakwangiza. Iryo jambo rero dusomye rigaragaza ko irari ntirigira iherezo, ahubwo rihora rishaka. Ntago rigera ku gipimo rivuga ngo noneho ndahaze, ahubwo rihora ryifuza kugera ubwo ryapfunwe cya kimwaro bigushyira mu mwanya utakibasha kwivanamo. Ikikunze kwitwa ni addiction cyangwa se ububata, ugahinduka imbata. Ukaba wasenga niba usenga, ariko wamara gusenga nyuma y'amasaha make ukikinisha. Ugasoma Bibiliya, ukabwiriza, uvuye muri practice, ukaririmba abantu bagafashwa, ukajya gusenga ni 5 niba uri mu Islam, 5 rwose nta na rimwe usimbutse. Ariko wagaruka hahandi mu cyumba cyawe, wahura na za nshuti mbi, za nshuti zigukururira irari. Wa musore ureba ukumva uramwifuje,
cyangwa se mukorana mabi ugahinduka nk'utagira imbaraga kubera ko irari riba ryaramaze kuguhindura imbata yaryo. Irari rero ni ikintu gikomeye, tuzakomeza tukivuge ko hari byinshi biri mu irari, ariko uyu munsi ntago nshaka ko ugenda wumva gusa usobanukiwe irari ryari ryo cyangwa se ukavuga ati yego mbinyuramo. Ndagira ngo nkwibutse ko Yesu atazanywe n'abantu bazima, n'abantu batagira ibicumuro, n'abantu batagira intege nke, ahubwo yaziye ba bandi bashenjaguwe n'ibibi, ba bandi icyaha gitwaje igitugu, ba bandi bameze nkawe nanjye, nibo yaziye. Umva amagambo yavuze muri Matayo 11:28. Yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Ese waba uruhijwe n'irari? Waba uruhijwe no kwikinisha? Waba uruhijwe n'icyaha cy'ubusambanyi? Ntuzi uko wabigenza, ntuzi uko wakwigobotora, waba uruhijwe nabyo. Yesu araguhamagara ngo ngwino ndakuruhura, ngwino ndakuruhura. Yesu rero ntabwo ari nk'umuntu ngo avuge ngo arajya kuri internet arebe historique y'amashusho yose warebye, arebe kuri Netflix amafilme yose warebye, unarangiza avuge ngo oya warebye byinshi wowe nta magaruriro. Yesu siko ameze, ahubwo arifuza kugukiza, arifuza kugukuraho uwo mutwaro. Uyu munsi rero Yesu arakubwira ngo ngwino mfite amahoro yo mu mutima, ngwino mfite umudendezo wagukura mu bubata bw'icyaha, ngwino usange ninjye ufite ubuntu buhagije bwagukiza kandi bukakubohora. Nimvuga ibi rero, ibi ntibireba abantu bavuga gusa ngo sindakizwa, kubera ko n'abantu bakiriye Kristo mu buzima bwabo bamwe baba bakibaswe cyangwa se hari ababaswe n'iri rari turi kuvugaho. Yesu n'ubundi niwe ufite imbaraga zo kukugobotora muri iryo rari. Niba rero unanijwe n'iki kiziga cyangwa se iyi cycle, urifuza, wamara kwifuza ukikinisha cyangwa se ukareba izo filime, ukareba ayo mashusho cyangwa se ukaryamana n'uwo musore cyangwa n'uwo mukobwa, wamara kuryamana nawe ukumva uricujije cyane ndetse ugasenga ukihana cyangwa se ukihisha, warangiza kubikora gutyo ejo bundi bikongera, ugahora muri urwo ruziga ugenda ugaruka. Irari ryakwambuye amahoro, irari ryakwambuye ibyishimo, irari ryakwambuye impamvu y'ubuzima, usigaye ubaho kumva nta kindi ubereyeho. Ngwino kwa Yesu, ngwino kwa Yesu. Gukira kwawe guhera mu guca bugufi ukihana, ukamubwira ibyawe. Rero kora ibi bintu, bwira Yesu ibikuruhije, umubwira ati ndananiwe, ntacyo nshoboye, njyewe ibi ngibi sinabyishoboza Mana, mpimbaraga, shoboza ndwanirira. Hariho bamwe bagerageje kwirwanirira biranga, washyizeho strategy zo kuraho irari biranga, cyangwa se ukabishobora iminsi 3 n'itanu bikanga. Hariho n'abandi bageze baravuga ati noneho kuva ntakibishoboye, reka mbyakire ko ari intege nke za mubiri, reka mbyakire ko ntabishoboye, nibereho muri ubwo buzima. Oya, wibyakira, waragerageje, warananiwe. Iki ni igihe cyawe rero cyo kuvuga ngo Yesu mfasha, nkiza, mbohora, ngobotora muri izi ngoyi z'icyaha. Yesu rero arakumva, Yesu arakubabarira, kandi Yesu aragukiza. Ubutaha rero tuzavuga ku mibonano mpuzabitsina idakorewe mu rushako, uburyo atari mizima ndetse atari cyo Imana yayiremeye. Ndakwifuriza rero amahoro y'Imana aho uri hose. Niba utarakora subscribe, ukore subscribe, ugire umunsi mwiza ndetse usangize n'abandi ubu butumwa. Amahoro y'Imana abane nawe.
ndagusuhuje ukurikiye